abanyarwanda batwaraga nabi cyane bara abagome isuko bahinduye imvugo uragapfe udakize mbega ubugome kira gitusi mwati gutuka umuntu uzahamagare libo ariko nkubise rapimwe natamba bona munsi y'umukondo hose n'amacensi nabona baza kumufasha ariko mvuze ngo Yesu ni umwami ahago bantu bamena n'umutwe ubu mbyingagara ngo nkanda hano nkanda hanyigira gusha nigira hano nabona batera nkunga sinaho baturuka kirazira kuba mwaterwa namwe mukitera abantu muri iyi minsi baraterwa ariko nabo bakitera ahubwo atubwira ko ahubwo azarenga kuri bariko arene ubu ngubu nicyo gitekereza afite kubera iki kubera ko yabonye imana yiwabo yabonye imana yase abona imana ya nyina itari imbarirano navuga ngo rero icyo giye twabaye muri ubwo buzima ariko tubamo twubaha imana kirazira kuba mwaterwa namwe mukitera abantu muri iyi minsi baraterwa ariko nabo bakitera ubukene buraza bukinjirira urugo ntumenyeweho guhagarara we ngube antibari y'urugo rwawe waba uri umudamu ntumenye kuba antibari waba uri umugabo ntumenye kuba antibari umugabo agatangira gutekereza wanyihera cyashuga mami gifite imodoka hariya nziza nahita nta imayibobo y'umugore ntago ari imayibobo y'umugore ahubwo nuko ahubwo imana ahubwo hari ubuhamya yaririmo irarema muri mwebwe uyu munsi wa none iyo tuba tutaraciye muri ibyo ahangaha ntago nari kuba mpicaye wari kuba uri muranyumva mwiki nta nicyo nari kuba mfite icyo ndimo ndakubwira ariko niyo nkubwira imana nabwiye abantu ngo ngeyo ndi kuvuga imana ninjira handi hantu kubera ko iyo mana njye nayibonye cyambere yo nyikubwira nkubwira ngo imana igira neza ubwanjye gato kikaba kanunga kavuga uti uriye byibuka ko nakugiriye neza nyine noneho bigatuma noneho ibintu nkubwira ubishyikira vuba iyo nkubwiye ngo biremwe nonaha mita mbyumva cyane nkumva ko biremwe nonaha ngaha nawe iyo ngize amahirwe nawe ukaba uri mu ijambo nawe ngo biremwe nonaha ndakiriye uhita wakira igitangaza icyo gihe rero twabaye mu buzima rero bugiye butandukanye bigeraho abantu batuvaho bigeraho inshuti zituvaho geraho abavandimwe batuvaho ndetse bamwe batangira kutwita nk'abasazi kavuga utari ku bundi mwarasazi kazajya bambaza ubundi wamujya gahundi wari uzi ko ubundi uzarya iki bibiliya ubundi igira ibiryo bibiliya ubundi igira amafaranga bibiliya ibamo icyo ubundi umugabo wirirwa azenguruka azerera agenda avuga ngo imana igira neza wose ubundi yamuhaye iki ariko ibyo byose ntago byazaga ngo bifate muri ngewe ahubwo nubakaga ku ijambo Imana yavuganye natwe yari yaratubwiye ko izatugirira neza haleluya iryo jambo rero ry'uko rero izatugirira neza iyo urifite mu rugo rwawe ntabwo upfa gusenya ndabyibuka ari igihe ubukene bwadukubise arangije ansaba ko twatandukana arambwira uti rero Sheri ndagukunda rwose kandi ndakubaha ariko mbabazwa n'ukuntu nagutesheje umutwe atangira kungira impuhwe nawe atazigiriye arangije aratondagura arambwira uti wakabaye kubura umugore nawe wambara igitenge cyiza nawe ushatse ukambara inkweto nziza nawe ushatse nawe ukisiga amavuta meza nawe ushatse ariko ibyo byose warabibuze kubera kumpitamo none wakuvuyemo waretse tugatandukana njye nkajya kwishakira ubuzima nawe ukajya kwishakira ubundi ahari imana nibishaka izongera duhuze njyewe ntago ari ukukwanga ariko ubukene mbona dufite ntago rwose tuza bakareba tugiye mu nzu tuyimaze mu kwezi kumwe tugiye mu yindi nta bundi buzima nta mama mfite nibura ngo ahangaha i Kigali nibura ngo azagusoromera nibura n'izo mboga nibura ngo akuzanira ibiryo ndanje nababwira ntumva nkubwire hanyuma y'ubu buzima hari ubundi buzima kandi ubwo buzima hari ubuzima bwiza njyewe ubwanjye noneho ntangira no kuba no antibari y'urugo rwanjye ntangira kumva noneho ngomba no kumushyigikira ibitekerezo noneho mbona atangiye kugenda ateshuka ntangira no kuvuga nti umugabo wanjye ntabwo nifuza ko atangira gutekereza ibindi hirya no hino njye noneho ndahaguruka ndavuga ngo ngiye gushakisha ubuzima hirya no hino ndebe ko wenda nashyigikira ivugabutumwa akora kuko nabonaga abagabo buriya bararuha cyane iyo utekereza ivugabutumwa ugatekereza urugo ugatekereza inzu ugatekereza abana byose biri ku mutwe wawe no gusara wasara ariko ndanje ndavuga ngo nta mpamvu yo kugira ngo asare nanjye mari ndahaguruka nshakisha ubuzima nakoze akazi kagiye gatandukanye kandi gasuzuguritse kugira ngo kandi ndi umudamu umukozi w'imana ariko aho ngaho nari nyifite ya mana imbwira ngo nzakugirira neza uyu munsi wa none yarabikoze
ni umunsi wa none n'amashimwe dufite ntago twabuze ibiduci intege ariko uyu munsi wa none dufite byinshi cyane byatwubatse ndetse biri no kubaka abantu hari umuntu ejo wundi wanyohereje message sinzi ukuntu yarebye kuri status kuri telefone yanjye sinzi akantu bari bashyizeho arangije ahita anyohereza message byihuse ahita ambwira ngo imana yawe iyo ngiyo niyo nzakorera iryo jambo nararisesenguye ngo imana yawe niyo nzakorera kubera ko anzi mu buzima bwa kera bubabaje kandi bukakashye hahanda abantu kuri telefone batakikwitaba handi ugenda ushakamo ama nimero yose ukabona nta nimero nimwe ushaka no gukuraho ibirayi byo kurya saa sita kubera ko bose wabasabye warangiza ukasiba telefone ukayisiba ariko uyu munsi wa none navuga ngo twabaye abantu bo kwifuzwa twagize agaciro cyangwa twabaye abantu b'umumaro kubera Imana nta hantu hamwe Imana itagukura kandi nta hantu hamwe Imana itakujyana icyo watekereza cyose gukora hatarimo Imana uri gukorera ubusa niyo waba ufite imitungo niyo waba ufite ubutunzi nta kintu byakumarira udafite Imana ariko iyo ufite Imana Imana irazamura kandi Imana ishyira hejuru murakoze cyane pastor reka tujye mu ubungu kugira ngo Yesu niyamamare muramute ni ministeri itorero ryo ntabwo atubwiye niba baranifunze cyangwa wenda ari ibindi bibazo warashatse kwikorera ministeri bihagaze bite natubwiremukoremo ministeri irakora dukorera hariya twagize umugisha tubona ahantu aho tuba dufite aho dukorera nayita ngo tugikodesha kuko ntago Imana yantuye umubare ntago mfite bya bihumbi byinshi byuzura mfite abemera nyine kuza gusenga nivuga butumwa tugasenga mpuzamatorero bose bazamo ku kinambaho twakoreraga none epfo no ku kinamba habaye kutubwira ati ntabwo hari badusabye ngira ngo mu minsi ishize byatambutse nge mfite itorero Uganda ndifiteyo kashagama abahazi na Uganda ya mu bafumbira aho ngamba afite church n'ubwo buzima bwose nanyuragamo nagenda namamaza Kristo ndibuka nari mfite akabafu naraguze bashyira ku muriro kwira iriya mu byaro byaho ntiyakunda kuba umuriro cyane kuko Uganda ni nini aho ugiye basanga nta bantu bagize bana haba nkaba ari imihozi gusa kubera ubunini bwaho nyine ariko azabona nk'umuntu hakurya hari undi hakurya indi hakurya byagiraga hano mu gishaka bakita igishaka ngahita nkestara nari mfite agatente najyaga mbandura akaba nk'inzu ngahinda kamatira kanya imeze nk'umucyarugendo mu buzima bwose rw'amashyamba n'amaza Yesu kuko buryo ubutumwa bwo mu cyaro abantu benshi ntabwo babukunda buriya benshi bikundira mu mijyi inkweto zogeje nyine babyumva ibintu nk'ibyo ko ngiye nta kuva Kampala nahise mfata iyo nzira yukomeza iyo ngiyo na za toro ariko mfite iyo tigeti ngira Imana mbona abana ntamenya n'urunyankwe neza ntamenya uruhima noneho bakamfasha umwe agaheka iyo bafure nari afande wabo undi agaheka matera undi agaheka agatente nanjye ngafata ipendo yanjye n'intuza n'inani na bibiliya yanjye n'ibitabo nagira ahantu mu gihe uriko ntabwo wagihagwa ameze nkatwe ntabwo wansanga mu mugisha cyawe umbwire nabi uri umukozi w'Imana ariko umushaka usanga uri ukambitse mu murima we uhamagara polisi n'iwacu ariko bo ntacyo bakubwira ati mukuru wasuze utya byuse gutye bati ndaho tu urumva ndangije babana bafasha mwafataga pendo kanjye undi agafata ya mikrofone umwe ari umuririmbyi undi ari umusemuzi wanjye ngatangira rero ngabwiza nkaririmba indirimbo zayo nakunda we ruhangishitwe ruhango mwana ruhango muyo bakabashe bose bavuye kuko abutu mu kire waho aho ngaho twabagaho ufite inka nk'ijana yabaga mu nzu y'ibyatsi abahizi bamenyere ibyatsi n'ibibiraga by'ibyatsi bakabatanga haje umusajya bakatonda arakweshwa n'Imana mu buryo bukomeye cyane muri iyo nzira tumutima wayumvishe nyine rero aho nka bya sitorero hari ayo bagiye bandya urukumva hari ayo bagiye bitwarira abanyankore bakijyanira nkamwimika akagenda nkajya ni Kongo naho narahabaye
na niyo mushiki wanjye aba za Kinshasa banyumva neza naho nabayeyo kugwa ubutumwa bwiza na misiyo yanjye yari gutangiza amacacu ndashimira Imana ko ari abana agendera mu buryo bakiza gaciro k'umukozi w'iki w'Imana nibujumba nabayeyo nagiye za Gitega izangozi hose aho ngaho hari abanye kongera hose ngiye ntago fi system yo kuvuga ngo usama cyacu y'abandi nguruhimbe hari system dufite nayivaje cyane cyane kuye kuba Kenya ni system yo kujya ku muhanda ugatangira umuziki wawe umva rero ni system anakunda ko habaga cyane iba mu bihugu bihari rero yibanze bitatu n'amashyaka y'abitanu nayibonye Kenya nyibona Congo nayibona Uganda nuba ngumpasa abayambariye ba frenka ikoti ayagara munza agenda avuga ahantu bira hagira cyane iyo system rero niyo nabonye mbona ni nyiza nahangaha nshaka gushwana n'abantu batayizi nikoresha ku byo bihugu rero system urumva ko utuma ufite ukuntu bakora cyane urumva ruva iyo system ngiye niyo ngiye hanze kesh ndayitwa uko ari bigugeramo tirusaba uruhimbi uhimbika ufite uruhimbi rwawe mu kanwa n'imbere y'isoko ko Yesu yavuze mu mujye mu mahanga yose mu bwizi butuma nge si ngombe kwa ngo pasi ndakwandikiye ngo ndafata ngeho ngeze kwizo bafure bazinyizwa zikoresha uzishyira ku mugongo ifite mikorofone anga bivugiramo ngira ngo urabizo ibyo rero umwe shyama akazi cyane na hano ngira akazi cyikanya hano urukumva nimba ari giswahili umva baba wa mbinguni akuna kama wewe karirimba bakandeba ahanjye asaye mazunguka muri aho ngaho mu isoko aho ngaho rero mbasengera senyo bivuga cyane birangurura system yacu rero kwavanya aho ngaho tikoresha mubwo buryo rero ahanga rero maze kugira ikibazo nabonye nabuvuze ku mafaranga burya nupfana gahinda nupfana ubukene uzabupfuye nabe abanyarwanda batwiraga nabi cyane bari abagome isuko bahinduye imvugo uragapfe udakize mbega ubugome kira gitusi mwa kibutu ku muntu uzahamagare ribu uragapfe udakize ibindi byose wabyihanganira ariko navanga uragapfe udakize mwabana muri aha ngaha hamwe muzahamagare ribu kuko ni igitusi kibi nuko hari kimwe bakuvuzeho itarakuvuzeho mwana rwana urukumbo none rero bagira ibintu basaba kora hari amasuku kora ibingibi kinamba hari amutanzi ku maradiyo ku mateleviziyo hose barabizi ni izina rikomeye muri iki gihugu hano izina rikomeye none nza gufateka nyimurire hafi yahone mfite n'ikibanza uzansanye kwe gitembere mu kirebe ndi gushaka gutangira gahunda yacyo iyo kugiteramo brone ndi kunakizamura kandi nizira kuko nzacyubaka mu izina ryande rya Yesu rero aho ngaho dukorera ni nubatse bagatwita chapelle harya ni inzu nini nyine urumva ko kanisa yo nta amafaranga afite nabuze n'umukire ha mu Rwanda wakuva ko byahagaze aze kumfasha ariko nkubise rapimwe natamba bona munsi y'umukondo hose n'amacensi nabona baza kumufasha ariko mvuze ngo Yesu ni umwami ahubwo bantu bamena n'umutwe urumva ubu mbyingagara ngo nkanda hano nkanda hanyigira gusha nigira hano nabona batera nkunga sina aho baturuka none nkubise konseri imwe hariya kwinjira ati n'ibihumbi bitanu mvuze ngo ni umunsi wo kubohora abantu no kubashyira umugisha wabo no kubaka inzu y'Imana buri muntu kwinjira hano akorewe umugisha mu izina rya Yesu ni amafaranga igihumbi tukubaka urusengero wabyumva hano umutekamutwe yaje umwesikoro umufate mutangatangiye ntabacike urukumva bisobanura ngo rero ako nta kibazo abantu benshi bikundira iby'isi bari bakunda ibintu bibi cyane ibintu by'izina rya bikunda ntabwo singikomere ko namaze gusoma bibiliya asanga uziko bavuze hajye Yesu na baraba umushimba bashize umwami nk'uko perezida atanga imbabazi wacu w'igihugu noneho baravuga ngo ari baraba na Yesu mu buhorende basoma ibiyego byabo baravuga ati baraba arongora abagore banyu baraba ni umwicanyi baraba ni umusinzi atubuza gusinzira baraba niyo mpamvu twamufunze ibyaha byaramuhamye Yesu na kinazira nawe nuko yazuye abapfuye nuko yakoze ibitangaza ati Yesu ndabaraba mu buhorende ati mufate iyo ngo mu munagire muhariya ako muduhereze umwanzi wacu nta kibazo baraba abantu bakunda ibintu bibi cyane niyo mpamvu uzumva nk'ubu ngubu bakumva ngo ni iki mwatuzaniye aho ngaho
akabitwa na Teo ati nibiki ati Teo nawe byo kwazi Teo ati nibashaka kumva akwabwa ati muzane gahunda nyine bikundira kwireba utuntu nyine bumva tumeze ukuntu mu minsi y'imperuka baza bakunda ibyo hira amatwi ya wazana nkana ni gashadibu yagira gutya shadibu abantu bakritika ngo wabonye shadibu ukumva shadibu si kibazo ahubwo nuko bashaka kujya barebe nyintu nyine kuko biyambariye ubusa kuba wi kamene nyayo amavuzi yakwiyongera ariko mvuze ngo Yesu ni umwami harahazabageza harahazabavana ni babane nari bagiye uraho ngatuvuze rero aho niho wambashe bya ministere aho bishenye uzamutse gese naho turi kuhabuhorera abantu umuntu udushaka adusanga aho ngaho hano ukeneye by'imyihariko hari n'abava ni Burundi Kenya kuko covid yaje mafite namaza aho ngamba cumbikira muzahabona ko ntago umuntu yava muri Kenya aze kuza ngo atatahuwe umwanya abari aho ngakaryama urwaye abantu barabizituranye amamoto bazabiri gihe amamodoka araza kuko ndago tukira abantu bidini turi abantu bafasha abantu abantu bidini bo ni uvuga ngo abantu banje ubu ngubu nkawe ntubura nk'umuryango nk'ubu usteraniye iwanje uri mu ADP ni mwaserera abantu banje pasteri yabajyanye nti ntago nti mukira abantu b'Imana mwabaye abantu ba pasteri ngero ntago njya busengera ntago ari abantu b'abantu na abantu b'Imana ngiyewe nanyi kandi ari umuntu w'iki w'Imana abantu b'abantu bo bazagumi wabo niko umuntu w'Imana we yemereye gukurwaho iki imbaga zimurwanya Imana ishimwe cyane rero nubwo buryo rero ndumva mbisobanuye urwahanga rwarafunze urw'inyamirambo rwarafunze urw'inani rw'ibyumba rwarafunze narafunguye aho sinanine niza ni isenge niko bazita z'abakene nima kumukire nzuba gatederale kandi mfite inzozi kuzazubaka ko mfite amahoro nta muntu ukundi umutima aha mu gihugu nzuba gatederale ndayizeye niyo bashaka ifite amasuku yose meza amafaranga ntabwo nafite amafaranga yanjye rero nyibyo bisobanura n'abantu nanaye nafite ahubwo nanaye afite natanubaka ariko sinafata amafaranga ngende njye muri sale y'umuntu nshyireho amapave nshyireho amarangi ngure ibigega ngure ibyuma bifata amajwi ngure ibice byose nindangiza gusumva ufite kandi kandi uko mwimishi nuko bisha nkaho byahinduza yari ipigano pasteri yazaga muri sale keza gatagafata azamura ibiciro yari ipigano hagaho banze baturi dusenge kwanza no turebe uwimana igiye rw'amafaranga akora ibintu binini rero nubwo ngiye ko ngiye ndasengesha ndahagarara ahubwo no mubutayo nabajyana ngiye nabajyana yo kugira ngo ndeke gusenga najya mba no mu gihu najya mba sengesha bashaka kabagwa imbere kuko sinabura gusenga ntibishoboka mbivuze hano ngiye nubwo niyo bafuka ka gihumbi namera nko mu barabo abarabo umuntu wanga Yesu asengera musi y'umwobo nanjye kugira ngo intama mbure kuvura nazo tuganire nacukura umwobo basiga bakamfundikiriramo nkajyana nazo kuko nzasenga tu nenza njye sinzi mva nzasenga kandi subiremo ngabyite ngo namaze guhura n'Imana mu byo kugira ngo urumva ko niyo systeme yaje nyuma yaho ikayisanye ejubundi cyaje kina kibugira bavuga amasuku itangiye nitabye muri cyenda yireba njyana umuvuga twa mu muhatu urabwiriza mbona ni byiza nayo ntanya byanzirika aho ngaho ahubwo ndiye kugizana hano nayo mugiye kuyamuyibona zanzirika aha ngaha ntacyo basi nakora iki nyine ngeze zanzirika hano nari yemeje ngiye mu masoko nibisaba ibyangombwa nzabisaba nibisaba ibyangombwa nzabisaba ariko njye mvuga mu muhanda abantu bone message rekare hago barambira mu musenge bakatonda jyangu udukigambo cy'Imana wumva ngwino tutagukeneye abakungumana iti yandugu yangu munyarwanda mefika uku kuja habari nzema kwari tugukeneye mugakubariki sana abarundi bo umugabo mushinga ntafite ikigambo cy'Imana cyiza cyane mubane guha umugisha aho ntabwo nigeze nkibona ntabwo kandi navuze henshi cyane urumva henshi cyane noneho rero naho ndizira kuko nzagishaka zakibona
mama pasteri turimo turagana ku musozo ariko hari abantu bakeneye amagambo aturutse kuri mama pasteri abafasha cyane cyane abakobwa muri iyi minsi ngo hari ubushyuhe ngo bafite ubushyuhe abandi bafite ubwoba yuko bazasubira mu mashuri bafite inda cyangwa bahetse impinja so ibyo byose nyine biraza nyine bikatuzanira n'inyigisho ariko hari icyo wababwira ari jambo ryakundaga kumfasha nyiri n'umukobwa ngo abazi imana yabo bazakomera nibamara gukomera bakora ibyo ubutwari umukobwa uzi imana yiwe arakomera igihe cyose yaba amashuri yafunze arakomera yaba atarabona umugabo arakomera iyo amaze gukomera akora ibyo ubutwari nange mu rugo rwanjye nagiye mbabwira inzira nagiye ncamo z'ubuzima zigiye zigoranye ariko nuko nari mfite imana yanjye nanayizi maje ubwabyo majeje gukomera nakoze iby'ubutwari iby'ubutwari ni byinshi cyane bijya bitandukanye ndimo ndagenda nkora muri iki gihe n'iki ngiki kubera ko nagize gukomera ubwo rero navuga rero ngo buriya bushyuhe bari kuvuga umukobwa ufite imana ubwo bushyuhe sinzana ubwaturuka kuko natwe twabaye natwe bakobwa ahubwo nuko ahubwo bahubwo sinze ahubwo barangamiye ibintu byinshi cyane bigiye bitandukanye kandi ibyo ngibyo barangamiye nibyo biri kuza kubasenya ejo hazaza niyo mpamvu uri kubona n'ingo zo muri iyi minsi ntago ziri gutinda cyangwa zimare kabiri ekareka nta muntu ugipfa gushaka gutya gusa atashizemo imibare ibintu byose byagezemo imibare nakubaka byagezemo imibare ese uriya musore afite iki uriya musore nitubana zangeza kuki uriya musore umuryango wabo ese nidukena kwa mabukwe hazavayo umufuka w'umuceri stock nibura buri kwezi izajya imeneka mu gihe umugabo adafite akazi ese kare akazi noneho umusore nawe uriya mukobwa nimushaka nzabona silence y'ubuntu nzabona credit byihuse azahita nshakira akamodoka afite akazi gakomeye ni ukuvuga ngo byagezemo imibare niyo mpamvu ariko iyo ufite urukundo nta mibare izamo navuga rero ngo muri iki gihe imana yo mu ijuru nuyishyira mu mutima wawe ukayikundisha umutima wawe n'urwo rukundo uzaba urufite kuko imana yacu itegeka gukundana ibintu by'imibare bizavamo imibare nivamo rero ingorero za divorce rero zizagabanuka uko birababaje cyane kumva ngo iki ngo divorce ngigeze kukigiranya iki niki ukareba waje nisha ugasanga nko muri 2008 ntago ibyo bintu byari bihari 2009 ntibyari bihari uko turi kugenda twegera vision nziza bagiye batubwira ndetse natwe twisanzemo ahubwo turimo turagenda ahubwo umuryango nyarwanda urimo uragenda usenyuka ahubwo wakagombye kuba aribwo urimo urubakika ugasanga urugo rurimo abana batanu ugasanga umugore n'umugabo batangiye gushwana bapfa n'ibintu bitanafatika nta muntu wahuye n'ubukene nkanjye kundusha nta muntu wahuye n'ubuzima bubi kurusha uyu mugabo ariko se ko twebwe tutasenye ahubwo navuga ngo muri business yawe shyiramo imana shyiramo imana muri business yawe shyiramo imana mu mashuri yawe ushyiramo imana mu rugo rwawe ariko abantu benshi cyane ntago bari gushaka gushyiramo imana mu bintu byabo ahubwo bimitse ibindi bintu bimuye imana mu ngo zabo barangije bimika ibindi bintu niyo mpamvu uri kubona nabo rero imana yabahunze bagatangira kwirwanaho iyo imana iguhunze uri umudamu rero wirwanaho kandi iyo wirwanye huzana byinshi wirwanaho ujya gushaka bashuga dadi wirwanaho ujya gushaka ibyo ngibyo mu bapfumu wirwanaho ujya mbese uhigira ahadahigirwa kandi ibyo byose bizana ingaruka ku rubyaro rwawe ariko iyo ufashe imana mu mutima wawe ukayemera nyuma y'ubu buzima hari ubundi buzima ubwo buzima mubayemo mu rugo rwanyu nubwo ushaka uba ufite ubuzima ariko udafite amahoro ariko nta wundi muntu waguhereza amahoro uretse Yesu nta wundi umugabo nabonye ukomeye utanga amahoro wubaka urugo rugakomera utanga ubuzima ushaka bagutuka ngiye nakoze ubukwe ngiye bavuga uti reka reka ruriya rugo ntago ruzamara baduhaga twebwe amezi atatu ntago ruzamara amezi atatu ariko rumaze imyaka 14 urwo rugo rwacu rumaze imyaka 14 twebwe twubatse batutega iminsi batubwira uti ntago bizashoboka ariko uyu munsi wa none byarashobotse ababizi barabizi ko byashobotse niyo mpamvu rero nkubwira rero ngo muri wowe
agakiza niko kambere nakubwira ngo kizwa nakubwira ngo aho usengera hariho hose ntago ndi kukuza naho usengera ahubwa huri hose ubaha imana n'umutima wawe wose ugira ibyo wimura mu buzima bwawe ahubwo wimikeme imana imana ishobora byose kuko imana idashobora byose hari abantu benshi cyane bashakishije ubutunzi baranabubona abantu barababona abapastare abantu barabibona ko bageze ku butunzi ukabona yubatse hari etage ariko akayishyiramo amasuku umunsi wo kwita uwo muntu ukajya kumva ngo yapfuye navuga rero ngo ubutunzi butarimo imana nabwo nta kintu babumaze ariko nubaha imana ubutunzi uzabubona ndetse guhe n'umugisha wo kububamo iguhe n'umugisha wo kurya bwa butunzi ndetse n'abana bawe nabo bazabugiriremo amahoro hari abantu benshi cyane usanga abatari imitsi imana mu mitima yabo ahubwo bagiye bimika ibindi bakishakira n'ubwo butunzi hako bamara gupfa abana babo bakabitemaguriraniramo bakamarana hejuru y'umurambo uti njyewe ndamwica nanjye ndamwica kandi uwo munsi ni uwo gushyingura se navuga ngo rero siga ubuhamya bwiza ku isi ubwo rero ubwo bushyuhe navuga rero muri iyi minsi rero buhariye hari indirimbo nakundaga kuririmba nkaririmba ngo iyo umuntu yubashye imana nawe imuha icyubahiro iyo utayikojeje isoni nayo nta soni gukoza Aburamu yubashye imana nawe imuha icyubahiro navuga ngo iyo wubahishije imana nayo irakubahisha uri umukobwa ntabwo rero kwiyandarika mbyita kwiyandarika kuko ubu muri iyi minsi inkundo ziriho nazitandukanye n'iza kera uyu munsi wa none umuntu arakwizeza ibintu kandi ibyo binakwijeje hari n'igihe atanabiguha ahubwo akakurebera ubusa yarangiza no kukurungurukira ubusa ejo hazaza akagusigira n'izindi ngaruka niwe abana turi kugenda tubona rero bari kugenda bavuka mu buryo butateguwe n'abana bakiri batonya ba cumi n'ingahe ugasanga umwana ngo yatwaye inda akurikiye agatelefone ariko se telefone urayishaka ngo ubundi uyikoreshe iki telefone urayishaka ngo ikugeze kuki nukurara kuri telefone uvuga utugambo tutagize niba ushaka kuba mama w'ejo hazaza nawe yambika icyubahiro uri umukobwa nawe imana nawe izagushyigikira imana ibahe umugisha rero kandi ikomeze ibashyigikire abakobwa banyumvishe ndetse n'abadamu banyumvishe nzi neza ko hari byinshi cyane bakuye mu magambo tuvugiye ahangaha kandi n'ingo zari zigiye gusenyuka hari abadayimoni bazamukiye gusenya ingo z'abantu niyo mpamvu natwe duhagurukiye kugira ngo natwe abo badayimoni natwe tubarwanye abo badayimoni ugasanga urugo nta kibazo rufite rw'ubukene urugo umugabo arakora umugore arakora ariko ugasanga nta mahoro urugo rugo rurimo dayimoni mushimusi yaraje ashimuta amahoro mu rugo rwabo arayajyana amaje kuyajyana niba abantu bahurira mu kazi muri office niba bakorana niba bacuruzanya ugasanga bahurira muri alimentation ariko mu rugo ntago bahurira mu buriri mu rugo ntibahurira ku meza imodoka iparika imumoso n'undi agaparika iburyo umwe areba n'undi ariko imbere y'abakiriya babo ugasanga bararebana neza navuga ngo uwo ni umudayimoni wazamukiye ingo kugira ngo azirwanye ariko natwe duhagurukiye natwe abadayimoni kugira ngo natwe tubarwanye ejo hazaza havukemo imiryango myiza izina rya Yesu Imana ikomeze bashyigikire murakoze nakoze cyane fasting wasengera abadukurikiye muri kano kanya neza muri iki kiganiro hanyuma n'ubundi bitu bakenera tuzabana turahari ibiganiro bitandukanye tuzabikora kuko amen amen na biriya hari ahantu handitse ngo abishyigikire y'Imana ya ushaka watuvugisha ni uburenganzira bwawe ku nama ku sengesho ku bitekerezo hari umudamu wese kumpamagara ramwe ngo pasi namaze gufunga ibintu umudamu umugabo umutungo yose yanditseho ati kandi kindi ndamurwaye naza ndamukubita ikintu nanjye musije kwa muganga ndi hanze ndeta na vise nayiteguye ndasubira mu Rwanda nanjye musije nyaba yakajurite iyo mitungo izamupfira ubusa ndambwira ati guma hamwe siga ati nanjye niyo mpamvu umutima nkomanze nagusiga mwangije mfite nigendera nanjye murekeye mu bihugu umutungo wiyanditseho urumva ko ubundi gusenga nibyo inama ni iyindi na kansoringi burusha ko umuntu afite abuze ibintu bitatu ku buzima bwe abuze isengesho abuze kansoringi abuze n'inama ushaka kugira miliyoni icumi ukazica urupfu ukigurira amakoti ukigura inkweto zireba hejuru wajya muri iyi nzu nk'iyo ukayivamo ukajya mu kizu kinini cyane kandi wakabaye unahera
kantu gatoya kazaba umuntu munini cyane kubera iki bitekerezo yakushaka nyine ubwenge nta muntu umufasha mu bitekerezo n'umuntu wabana ni wawe ndumudindiza muki mu bitekerezo rero nimero ni plus 57 8 13 17 3 7 plus 57 8 13 17 3 7 kadusenge imana shimiye umunyamakuru wacu nayibonye uyu munsi biganirwa byagoranye byagoranye cyane imana icinzirigwe kamera nzima profete Joel nutangira gushaka kamera nange nemeye inkunga yanjye ibihumbi 20 mu izina rya Yesu uzanyibuza bitanga kuko cyatugoye ikiganiro ikuzimazima yazimye mu buryo bukomeye cyane nange yo venti nyemere kuri kamera nzayitanga tubone kamera nzima kuko ndabona ahantu abapasiteri banyura bavuga ubutumwa uko mu minsi muri corona ingeri imeze nk'urusengero ibi cyane cano zabaye urusengero nino zatumye nta muntu buro ku butumwa nabo bundi yo zitahaba byari byiborotse uva rero ngo imana ababyumva twese nange ndivuze nahangayitse bigiye sinzi mara kizacyo ari cyose nkaba nahangayitse iri guzimazima mana nkorera ufungura imiryango kugira ngo tubone kamera nziza tuko tubahereze ibyo mukeneye ko tubahereza kandi imana bigufashemo ibyumve bikore ishyikire ndabizi Steven Toyingi ifite abantu igufashe ninjye ubyiyemereye bwa mbere n'abandi bose dukure kamera mu izina rya Yesu mana cyo mana ifite imbaraga mu izina rya Yesu Kristo mbesheje umugisha buri muntu wese kuri iki kiganiro umugirire neza umutabare umurwanirire abafite ibibazo bitandukanye mu ngo zabo ubarengere muri byose mu izina rya Yesu buri nk'uko urwanye ngo ukwishe hasi mu izina rya Yesu Kristo imbaraga z'Imana zigaragare ubwiza bw'Imana bugaragare kandi buri muntu wese wumva ikiganiro ukeneye kuvugana natwe ahabwe umugisha ukeneye ko kwa mugira inama ahabwe umugisha wari utentebukiwe yongeye asubira imbaraga robese kaya mama shere gloria maso de gloria ndafata imbaraga zidindi z'abantu iz'amarozi iz'abakonikoni imyuka mibi ibyoherezanyo ibifuterano mudindiza kandi mihangayiko ruzingo pep kwa jina la Yesu urakoze ma abantu umugisha abantu umugisha nirukanye umwuka w'uruzerero mu gihugu cyacu nirukanye umwuka w'ubukene mu gihugu cyacu mu izina rya Yesu urakoze mwami hari icyo koze njyambaje mu izina rya Yesu Kristo amen.